cy'umweru cya cumi na kane mu byumweru bisanzwe umwaka B. Amasomo matagatifu. Isomo rya mbere twarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli umutwe wa kabiri umurongo wa kabiri kugeza ku wa gatanu. Isomo rya kabiri twarisanga mu ibaruwa Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorenti mu cya cumi na kabiri umurongo wa karindwi kugeza ku wa cumi. Naho ivanjiri ni ya Mariko mutagatifu umutwe wa gatandatu umurongo wa mbere kugeza ku wa gatandatu. Mwana w'umuntu witinya kubwira abawe icyiza. Kristo Yesu akuzwe. Bavandimwe, uwabatijwe wese agahinduka umwana w'Imana kandi akagira ubutumwa ahabwa mu muryango wayo. Uwabatijwe iyo amaze gusigwa amavuta matagatifu mu buzima bwe ababaye urugengo rwa Kristo, we musaseredoti, umuhanuzi n'umwami. Nuko nawe akaba ahawe ubutumwa bwo kujya kwamamaza ibitangaza by'Imana muri bagenzi be. Akamamaza ingoma y'Imana irangwa n'urukundo, impuhwe n'ubutabera. Ibyo abikora yamamaza icyiza kandi akamagana ikibi. Niyo mpamvu dusabwe kubwira abacu icyo Imana itwifuzaho bakumva cyangwa se batakumva. Mu isomo rya mbere Uhoraho yitoreye umuhanuzi Ezekiyeli amuha ubutumwa agomba gushyikiriza umuryango we, akawibutsa ubwigomeke bwawo kimwe no kunangira umutima. Ubwo butumwa Uhoraho yahaye Ezekiyeli nibwo aha buri wese muri twe muri aya magambo: mwana w'umuntu, ngutumye kuri urwo rubyaro rufite umutwe ukomeye n'umutima unangiye. Bakumva batakumva, uzababwire ko ari ubutumwa bw'Uhoraho. Wowe rero wabatijwe, uramenye ntuzatinye kubwira abawe kureka ikibi bakibanda ku cyiza. Twese ntawe udakunda icyiza, nyamara kenshi twifuza gukorerwa ibyiza, ariko kubyitura abandi bikatubera ihurizo rikomeye kubera ubwikunde burenze igipimo. Buri wese nagire intego ubu butumwa: witinya kubwira abawe gukora icyiza, kureka kunangira umutima, maze twigiremo ingabire yo kumva neza icyo Uhoraho Imana adushakaho. Mu ivanjiri tumaze kumva, Mariko aradutekerereza ukuntu Yesu umwana w'Imana yafashe umwanya akajya kwigisha mu karere yavukagamo ngo nabo bamenye icyo Imana ibashakaho. Ntiyatinye kubigisha no kubabwira iby'ingoma y'Imana. Yabahaye inyigisho itanganywe ubuhanga kandi ikagira n'ibitangaza byahamyaga ububasha yari yifitemo. Nyamara kubera gufunga umutwe no kunangira umutima, babaye aho gutangara gusa. Niko gutangira kumwibazaho aho kwakira ubutumwa yari amaze kubagezaho. Barateruye batangira kunyega inkomoko ye, bati biriya byose avuga abikura he? Buriya buhanga afite na biriya bitangaza akora abikomora he? Uriya si wa mubaji tuzi mwene Mariya? Burya abakuru baravuze bati nta muntu wumva nabi nk'udashaka kumva, kandi ngo nyirandakuzi ntimutahane ubukwe. Kuba bari bazi neza inkomoko ya Yesu n'imibereho ye, aho gutega amatwi inyigisho ze no kugira isomo bakura mu bitangaza byaherekezaga ubutumwa bwe, ahubwo byabaviriyemo kumwanga bafunga umutwe ngo ubwenge bwabo budahumuka bakabona ibitangaza by'Imana. Kuba bari bazi neza Yesu aho kwishimira ko bifitemo umuhanuzi, ahubwo byabaviriyemo gutsitara, bahitamo kwigumira mu mwijima wabo wo kwigomeka ku Mana. Yesu yaduhaye urugero rw'uko dukwiye kwitwara mu buzima bwacu. Kuba bene wacu batuzi neza, ntidukwiye guceceka icyiza. Igikwiye kwitabwaho, igihesha Imana ikuzo kandi kikageza abantu ku mukiro wa roho zabo,
Ntitugomba kandi kwirengagiza kwamagana ikibuza amahoro n'amahirwe abandi. Aha rero nk'uko nabivuzeho hejuru, nagira ngo nibutse gato imirimo itatu uwabatijwe wese asabwa gushyira mu ngiro aho ari hose: umurimo w'ubusaserdoti, w'ubuhanuzi n'ubwami. Umurimo w'ubusaserdoti, uyu murimo wibutsa uwabatijwe ko afite umuhamagaro wo gutura no gutagatifuza abagize umuryango w'Imana, gukomeza abandi mu kwemera no kubatura Imana ngo boye gucogozwa n'ingorane duhura nazo mu buzima. Umurimo w'ubuhanuzi, umurimo w'ubuhanuzi wo guhanura uhamagarira buri wese gutangaza, kwamamaza no kwamagana ibisenya ibibuza amahoro abana bose b'Imana. Ni ngombwa kugeza ku bandi ijambo ry'Imana bakamenya icyo ibategerejeho. Uyu murimo kandi usaba uwufite kudacika intege mu kwamagana no guhindira kure icyitwa ubugome, ubugizi bwa nabi, ubuhemu, ibinyoma n'ibindi byose bibuza amahoro no guhirwa kwa buri muntu. Umurimo w'ubwami ni umurimo usaba uwabatijwe kuyobora no kurinda, kugaburira abagize umuryango w'Imana. Uyu murimo utwibutsa ko buri wese ari umurinzi n'umuyobozi wa mugenzi we. Dusabwa kurinda abandi ibyago, kubitaho no kubagoboka mu byo badushoboye bo batishoboreye. Bavandimwe, tugarutse ku ivanjiri, turabona ko bene wabo wa Yezu bari bakeneye urumuri ruboneshereza imitima yabo kugira ngo bamenye inzira kandi baronke imbaraga zo kudaheranwa no gutsinda ibigeragezo bahura nabyo mu buzima bwa buri munsi. Nyamara kubera kunangira umutima byatumye biburamo amahoro, bibwira ko nibamagana Yezu aribwo bazumva batekanye. Igihe bangaga kumwumva bibwiraga ko ntacyo bahomba, nyamara barimo biyima amahirwe kubera ko kunangira umutima byatumye atahakorera ibitangaza byinshi uretse kuramburira ibiganza ku barwayi bakeya bagakira. Kwanga no kutishimira kwakira inyigisho za Yezu kwa bene wabo dukwiye kubikuramo isomo rikomeye: gutega amatwi buri muntu wese kuko afite ibyiza yakungura. Umuntu wumva nta kiza yakura ku wundi aba ari bwenge buke, kuko burya uba wibujije amahirwe yakugirira akamaro mu buzima bwawe. Iyo uteze amatwi undi cyangwa abandi, akungura byinshi kandi akagufasha kumenya intege nke n'amakosa byawe. Nta muntu udafite inenge mu buzima bwe. Iyo rero uhuye n'abandi ukabatega yombi, bigufasha kugenda ugira ibyo ukosora mu gihe mbere wumvaga biboneye. Twese twaremwe mu ishusho y'Imana, nyamara buri wese ni umwihariko, kuko ntawe usa n'undi, nta n'uhuza n'undi, kandi nta wundi nkawe uzabaho. Buri wese afite ubutumwa agomba gusohoza kandi ni indasimburwa. Dufashe urugero, urubyiruko hari byinshi rwakwigira ku bantu bakuru, n'abantu bakuru nabo bakwigira byinshi ku babyiruka, cyane kutizirika ku kahise uretse icyo babona ko ari cyiza kandi gikwiye kwitabwaho no kutibagirana. Uwabatijwe wese akwiye kwitoza kureba buri muntu bahuye n'amaso azira kumunegura no kumunyega, nuko akihatira kubasha kumubonamo no kuvumbura mu buzima bwe ibyiza yibitsemo. Dusabwe kwirinda kwikingirana muri twe nk'abaturage b'i Nazareti biyambuye amahirwe yo kumva ibyiza byari mu nyigisho za Yezu. Irindi somo dukwiye gukura mu ivanjiri ni ukudacika intege mu rugendo rwacu rugana Imana, nubwo hataburamo ingorane, ibibazo n'ibigeragezo, nk'uko nawe byamushyikiye ubwo yigishaga iwabo bakanga kumwemera
ndetse bikabaviramo kumwanga ntabwo yigeze acika intege kuko yakomeje urugendo azenguruka imijyi n'insisiro yigisha ubudahwema iby'ingoma y'Imana natwe rero ntitugacike intege mu rugendo rwacu no mu butumwa bwacu ibanga nta rindi ni ukwemera ko imbaraga zihindura kandi zikubaka isi iboneye ari izikomoka ku Mana ari byo gukora ibyo dushoboye gukora kandi tukabikora neza tugatabaza Imana ngo itube hafi ibisigaye izabyirangiriza umurimo wacu nk'ababatijwe ni ukubiba no kuragiza Imana umurimo twakoze kuko atari twe duhindura imitima y'abantu ahubwo ari umurimo wa Roho Mutagatifu ubwo rero dukwiye kwibuka ko turi abafasha b'Imana ibindi ni ibyayo twirinde ko twaharanira gukora ibyo dushaka ahubwo twihatire gukora ibyo Imana ishaka Pawulo intumwa akomeze atubere urugero rwo gukurikiza no kwigana twibuke ko ubwe yari yifitemo uburwayi bwamuzongaga mu butumwa bwe kugera ubwo yinginze nyagasani inshuro eshatu zose ngo abumukize ariko birangira amuhaye iki gisubizo ingabire yanjye iraguhagije burya ibyo tugeraho byose mu butumwa bwacu tubigeraho tubifashijwemo n'ineza ya nyagasani dusabirane kudacibwa intege n'ibyago ibitotezo uburwayi cyangwa ingorane zinyuranye no kutumvwa n'abo tubwira cyangwa se bene wacu dore ko bidutera kubabara no kuzibukira gukomeza ubutumwa bwacu n'ishyaka twihatire kurangwa no kwigisha ineza amahoro ukuri impuhwe ubutabera ubuntu n'ubumuntu amina mwari kumwe na Padiri Anselme Musafiri mugire icyumweru cyiza